kure. Shine Comedy, turi kubaha show irenze. Shine Comedy ni channel nziza ya comedy. Niba wumva ushaka guseka, nyarukira kuri Shine Comedy. Turi kubaha imizigo nyinshi cyane, kuko isi yose imaze kumenya Shine Comedy. Niba utarayimenya, warasigaye. Maze koraga test. Oya, ntabwo nzi inzozi umuyemo we Mana, ntabwo uzizi. Ubwo kandi wabona wari gutekereza, ubu wabona wari gutekereza ka gakobwa. Ibyo byihorere, ibyo by'amakuru. Yaba yari baba se? Ntabwo zana inzozi. Wari gutekereza ka gakobwa. Ntabwo zana inzozi zari ziteye, zari Kandi mwebwe amabona ntazi. Ntacyo uzi nyine. Nanjye mba mbona usasiba, reba. Wese uzi. Byagenze se wowe? Wewe uzinduka. Byagenze. Ari kumenya se uri kungira inama wowe? Ntabwo ndi kukugira inama, ahubwo Nawe nakumenyesha. ushaka mwese inama tucane. Mbese ntabwo ari history tuba turi kwiga? Usanze tica asohotse, agatest tumaze kugakubita, kandi akeka tuzabona nkangahe, nk'100 Wowe- 98. Ariko wowe uzuzuza kundusha, kuko wari ufite ikayi muri pupitre. Oya. Urumva nanjye nzasaba kuko urumva nta kintu ushobora kukwiza. Ntaribi, twebwe turebe ukuntu twajya muri break, naho ubundi we nusibira bwo. Ahubwo buri Wowe ujya wiryamira ibyo. Byageze break. Break yageze, ahubwo twe twari turi kureba mu Twari turi kurebera nyine ibyo twakoze. Ahubwo mukunda gusubiramo ibyo mwishe, tujye. Oya, ntabwo twari turi ku byo twishe, twari turi ku byo twakoze. Niba None urabihinduye iki? Twigire muri break nyine, nta break. Nta kundi nyine se kuzasibira. Uzasubira kwa musoro. Isaya Comedy, niba wumva ushaka guseka, nyarukira kure Shine Comedy. Turi kubaha show irenze. Shine Comedy ni channel nziza ya comedy. Niba wumva ushaka guseka, nyarukira kuri Shine Comedy. Turi kubaha imizigo nyinshi cyane, kuko isi yose imaze kumenya Shine Comedy. Niba utarayimenya, warasigaye. Shine Comedy, turi kubaha show irenze. Ase we, ko mbona uri kunyara nk'ikimasa, bite byawe igihe wanyariye? Wowe se? Ntabwo. Ntabwo wananze. Sandra muri répétition. Sindi u Rwanda, ndi muri répétition. Wavuze make n'abandi tukabona. Nese wanyaye kuko ukabona ari kugaho. Wumvishe Shema? Wumvishe? Jya umureka niko yabaye n'ubundi ntazasiga. Amagambo agira ubona. Ngiye amagambo se, kuko andekere kunyara nanyara nkabura nayo mvuga. Nawe ari muri nyara se? Yari Mukunda kunyara, njyewe nitumaga ntabwo nanyaraga. Bakoze iki ubundi wowe? Mbega umwuka urimo hariya we! Bajyane wowe uri kunuka wa. Nta mwana, uba ubona ukuntu cya teacher Sam kiba kiza kwigisha geography kimeze. Wagira kiba cyacuma. Bashize none. Abakobwa kitajya kibwira nabi. Nanjye buriya bukobwa atabwira nabi. Babureka. Ubona ukuntu iyo kiri twebwe iyo kiri kudukubita wagira kiba kiri kwica inzoka, ariko iyo kigeze kwa buriya bukobwa Kuko tuzaduhurira mu kibazo kubita. Ubu batera inkonji, noneho kakandi ngo niba ari Bazaguhata weekend ntibazayiguha. Ahubwo ko ari agakobwa wari uri kurata turi mu ishuri, njyewe buriya niko nanjye ndi gutekerezaho. Mwebwe n'abakobwa twarambikanye kabisa. Mugenda usura umuhanda. Watekereje iwawe? Ariko nk'ubwo mama uri Uzi gupfa. ibintu watekereza zo? Uwo ni uwanjye nari ntekereje. Namutekereje, sinari njye wari uri gusinzira mu Wowe wamurose, ariko njye namutekereje. Wowe urabyumva, urumva Wahindura bidatandukanye. iminsi tukaza kumuhurira. Muhindure nyine. Wafashe cya gisabune cya teacher wa geography. Akareka kiriya kintu se cy'uruda utamenya. Ariko mureke imiterere mbabazi, yacyo ni- abantu b'abagabo murya gatatu ku munsi, ngo muri gupfa ininja nta soni mufite. Abantu b'abagabo murya gatatu ku munsi, muri abantu bo gupfa umukobwa wese. Tugaburira ndi bande barya gatatu ku munsi? Njyewe hari n'ikiyiko cyawe nzi, hari pafa rwanda. Uzi ko nawe umeze nka biriya biyobozi byacu mwana. Ariko reka nkubaze, wowe wafata ejo bundi ku cyumweru, igihe twari tugiye kujya muri étude, ari mu gitondo saa 2, ntabwo nagusanganye Oya, ejo tere munsi y'ubuye? Ejo bundi ku cyumweru tugiye muri étude. Tugiye muri étude saa Abandi 2. Ntitwa twagiye gusengana. Twe twagiye gusaba ku cyumweru se turiga. Umva ikintu cyo wowe uheruka gusenga ryaraje? Ariko reba wasenze. Ndakwitiranyije, si wowe twari twajyanye. Si we. Wese ubundi ujya usenga? Wese njye nawe yajyanye. Wereka nkurabure, ugeze no mu rusengero, wowe udahise uhiramo wangaga, ugenda unuka ifege, icyo ni icya mbere. Icyo ni cyo cya mbere. Wowe uramutse ugeze mu rusengero, ibitabi, ibirikeri, ibintu by'ibimitsingi Sicyo utamenya. mbamubwira se, ubona njye narabiretse. Ariko nawe nubwo wabiretse, mu maraso biracyakurimo. Nk'igihe mwamereye. Mu maraso ntabwo- Uza mu gitondo. Za mu gitondo nashize Uza kwinywera uza agakoma. ku ishuri mu gitondo. Ariko ngewe mujya mu Washira kunywa, wari umaze kunywa. Nari maze kunywa igikoma. Sino nagisanze hano. Akubeshya, wansanze hano se njyewe? Ubu butaka bwera bw'Imana mwabuhinduye intuza yanyu ibigaragya. Bande yabuhinduye ubu ibigarage? Nahuye Ariko n'abayobozi ubundi reka bose. nkwibare Njyewe shayi, reka nari meze nkwibare, ubundi itabi riba ari rirerire. neza. Itabi? Riba ari rirerire kumbona abantu bose barinywa baba bareshya nk'ibibazo bya Ukraine. Abagabo bari Ngo yari Njye igikara. ndi umugabo wa so, ndi umugabo wa mama wa Abasore b'inzobe. Abasore b'inzu. Saba. Kandi wowe uri igikara. Avata we, Avata nawe warayirebye. Ese ntabizi, avata ntabizi. Nganyumvira we. Nese urabona izi ngizi arantera? Mwabizi ingoma. Turajya mu ishuri kandi turi muri break. Umva se, ahubwo njyewe reba nk'uyu muniga nasha ntabwo yigana ishati, yigize ikirara, ariko ubu iyo ubona narahindutse nta n'ikintu wibaza. Njye ikibazo Nahindutse mfite se? ni iki? Urabona na maze no Urabona kujya. aka ni akarayi. Itonde, aka ni akarayi. Umva se, tugire tujya mu Ongera ishuri. ukamanure turebe. Ese ubu bureke ntiyagize? Ese ubundi ibi ni ibiki wowe wambaye? Kandi dore wowe ntabwo ujya ubura icyo upfa na Kandi animateri. Rubanda iyo birakureba ibi ngibi wakingura icya mbere, icyo ni icya mbere. Wese ubundi Nawe warahindutse. wakiguriye, wowe wabona amafaranga akiguriye. Ngo tujye mu ishuri, mugabanye utugambo, ndumva nazi ibintu muri. Utugambo nawe ni utwawe. Ntarebe tuzamukane tugere hariya ruguru twitahire. Wowe nande? Izi saha se wataha gusa? Urashaka Hari gutaha? ahantu nzi ikiyede noneho. Njye ntabwo Numvira ndagasa. Nabire kumenya. Man, muve muri ayo ngaho, tuzamuke man, tujye Tuzamuke, Ntabwo sha. nzi ko hagiye kujyamo physique. Avata baje tukazamuka. Ngamo ndi ndenze nce uzahonje. Shine Comedy nenyako asigaye. Shine Comedy. Mu bigaragara twe nk'abayobozi, sibyo, ntacyo twakora mu abayobozi cyangwa se abadiregiteri bo bararura abana twigisha, ese twabikora gute? Uzi uko bimeze? Ikibazo ni abayobozi baba badashobotse. Diregiteri, twe turaje tubwikora, tuba tuganira na n'uyu, turebe ikibazo ukuntu tuza gukigaho neza twitonze, kuko nawe ufite ibibazo bitoroshye. Kuko nawe. Si simba nabyumva, tugendera ubwo nahamuka tuze guhurira muri staff tubivuganeho neza, turagusangayo. Ntariyo muze mumbwira ibivuye. Sawa kabisa. Sawa nawe. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko urimo satani.